Ni inkuru y'agahinda yatashye ku mitima y'abantu bose bakunda Kazungu Emmanuel, cyangwa uzwi ku izina rya Mitsutsu muri comedy z'u Rwanda ndetse n'urwenya, yatangaje ko umuvandimwe yari amaze imyaka irenga 2 arwaje yitabye Imana, akaba yaguye mu bitaro bya Kanombe nyuma yo kuvanwa CHUK akajya kuvurirwayo. Gusa nubwo bimeze gutya, umunyarwenya Mitsutsu nta na kimwe atari yakoze kugira ngo umuvandimwe abe yakitabwaho, dore ko n'indwara yiwe ngo yari imaze kumenyekana, gusa Mitsutsu yirinze kuyitangaza. Gusa nubwo bimeze gutyo, Mitsutsu yari yatanze buri kimwe cyose kugira ngo arebe ko yavuza umuvandimwe we. Mu butumwa yacishije ku mbuga nkoranyambaga, Mitsutsu yavuze ati: "Ruhukire mu mahoro, umuvandimwe wanjye." Yavuze ko amukunda kandi azahora amukunda kugeza igihe cyose, kuko ngo yari umuvandimwe mwiza. Uyu muvandimwe wa Mitsutsu warwaye indwara itaramenyekanye, gusa ibimenyetso byabyo bikaba ari ukumungwa isura, yaje kwitaba Imana nyuma yo kujyanwa mu bitaro bya Kanombe. Gusa yari amaze igihe kirekire arwariye mu bitaro bya CHUK, gusa ntibyaje kugenda neza nyuma yo kujya Kanombe agiye kwitabwaho n'inzobere z'abaganga zari zimaze kumenya uburwayi yari arwaye, bagira ngo bamuvure akire. Gusa ntibyaje gukunda kuko yahise yitaba Imana agera i Kanombe. Ndifuriza Mitsutsu kwihangana. Nka muvandimwe wa Mitsutsu ndamubwira nti: "Rest in peace." Ndamubwira ngo naruhukire mu mahoro. Njye wumvaga ni Damuru, iyi ni Damo Content. Ngaho ukora subscribe, ukore like, share and comment kugira ngo tujye tubasha kugerwaho n'amakuru yizewe kandi meza.